Musuhuze kabisa. Eh? Ahubwo mwana ameze neza. Umwana ameze neza nari. Ah okay. So nibyo rero nibyo ngibyo bwo abantu bitekereza byo turaza kugenda tubyakira bonnet nubundi twa nari mbihereye cyane cyane ku rwego rwa tsinzwe bibiri kimwe. Igihe birashoboka ira ya Masudi. Urakoze cyane. Yes, ibintu tujye kuganira rero turaza kwihuza cyane na derby heroka nubwo utabashije kugaragara mu kibuga cyangwa utabashije kwikina yakinywe n'umuzamu muri iyi minsi na avuga ko ari umuzamu wa mbere kipe n'agaragara kadimu ndihaye nubwo final byarangiye ugaragaye ndetse tukanakuvugaho cyane haba twebwe ndetse no mu bindi bitangazamakuru bitandukanye. Ese reka duheraho nga ubundi ko muri iminsi maze iminsi mbona nisho y'umutoza kuki nsige mbona akunda ko afite abagaridi batatu kuri touchline ari shwa y'umutoza cyangwa harimo n'ibindi kuko nzi ko abatoza benshi ari giye banagufite kuri bench kugira ngo ufashe abandi bakinyi mu ndimi mvuge nadushiremo video yatumye tugutumira ntabwo turi bugutindane cyane n'ubundi shiremo video utuvirimuzi Kuko niho ruzigiye ubundi. Sekuri kuvuga gahoro kwa kibazo kabisa nge nditari. Kuko uwitwa Bonere aravuga ati karaka video iyo nkabonye mu maso kanjya mu maso pe ntabishye. Muzi nk'abantu ashaka kuvuga umuzamu uri kurindi za makumba. Ati oya Bonere n'umuntu uvuga gake. Unavuga make. Aha. Bonere twarabanye rusizi igihe kinini cyane rwose. Muri yase zidasanzwe espoir ibu ya gatatu. Yarambwiye ati ngiye kwambuka ishyamba nze nkwereke ko ndi umugaridi wa mbere ukomeye. Rusizi byari ibindi by the way. Ni n'umwe mu bakapiteni babaye hariya. Isuku kigera rusizi se bakapiteni? Ndabizi. None buriya abahungu bamukundaga kubi kuko ngo rwose ngo ashobora kuba ari umuntu wagufite akanyenyeri karota k'abandi iyo yabaga bitameze neza bakandiraga akanyenyeri k'abati mufate shacyo mukurya bigende neza cyane. Bone, iyi ni image rero yagaragaye kuri ku mukino wahuje Rayon Sports na APR ejo bundi igitego kimwe ku ibitego bibiri ku busa ibitego bya APR Football Club ari kumwe n'utwa Kadimu Ndiaye. Mu mashusho bigaragara ko hari ibintu ari kubwira Kadimu Ndiaye ndetse n'ibyo ruri kumuha. Abantu bakibaza bati ese Kadimu wagaragaye agira ibinanyanyagiza muri match haba musohoka muri BC amwinjira muri vestiaire haba musohoka muri vestiaire muje kwishyusha ndetse na match igiye gutangira kumuna Bonner nawe bifitemo akaboko nk'umuntu wamuhaye agacupa kagaragara nkaho yari kumenamo byagenze bitu ubundi mugane duhido ni dore ka duheraho byahereye ubundi kumena amazi ni bivuze iki ese ubundi n'amazi yamenekaga byo turashaka tube open tuganire byanyabyo. Urabona hariya muri action nyine nge nari mvuye kuri muri vestiaire nyine tuvuyemo kwambara tuje gutangira match. Amazi ye ya mbere bari bayamuhaye ariko hari urabona ko Kevin yaraje kumubaza izama ari butore ari bubanzemo. Nibyo Kevin yaraje kumubaza. Tubanze. Ari byo yarari kumubaza. Yamweretse ko ari buhere kuza mu rya peri yari yakoreyemo ishoma nyine kivahita subirayo ariko hari amazi kubera ko amazi yari yakoresheje ya mbere yari yashize nge nafashe amazi yabarampamagaye tinzanira amazi ayo mazi yari yakoresheje ayanywe cyangwa ntuzi icyo yakoresheje yari yayamenye hari imbere ya benshi nyine arambwa manda amazi nyine ndayajyana unabirebye hariya nuko bari kubijyana gake ariko ndi kumushyira amazi. Iyi video ni slow motion. Kari agacupa n'amafoto yarahari namuhaga amazi. Mubwira n'abakinyi ari buze kwitondera bakunda gushotera kuri.
Ande basiye mupfunyika ukuntu amaze yahisha. Oya. Kadim dere kuna fasha amazi nyuma. Ameze kashwe ariko ari nasanze ari gusenga. Ara nasanze ari gusenga ariko ari gusenga n'ubikurura neza urabona ko aragacha yarahagaze ku murongo kwa kandi basengera ku murongo asenga n'ibintu yararimo wamenya se gutse uri kuri nuko umuntu kugitije wabasanze mu mwuka impamvu yararimo ariko n'ubireba neza namuhereje amazi nsa nk'uyafasha inyuma wo yafata ayafata hejuru ku gacupa kamwe aho banywera nyina amazi niho yagafatiye namuzaniye amacupa abiri tuhita tunatandukana nyimara kuko n'abakinyi batatu namubwiraga aha kwanza urahagurutse uve muri vestiaire amaze kumena iyo amazi ariko ubundi bone tunabwizanye kure iyo umuntu tujye dukunda kubona abakinyi babikora ukabona hari igihe abakinyi maze gutangira umuzamu kaza gakora nk'utuntu kwizamu ubundi bino bintu bivuze iki mind game birakora twiganirire nk'umuntu wo mu mupira tubwizanye kuri bone urambye mu mazi amige kinini ibikora bikora gake yari mwe na rimwe ndakwemeye bira by'amazi ni mind game kugira tu utera ubwoba wenda nk'iyo kipe mugiye guhura ikange gusa uvuge teba menya abantu bateguye ibindi bintu ariko akenshi wapi n'ibindi none sibyo bikora gake yabisaba ko umuntu abizana akabinyanyagiza cyangwa biri no mwuka tu nsingongo kubizana biragoye rero kubibona kubera ko rimwe na rimwe arije wenda bakubwira uko ibintu biri bugende ari uko wenda byari kugenda bigahurirana bigatuma kuko nk'iriya matchi ijya gutangira arabataramo bamwe bajya batangaza ngewe yamubwiye ati ni kimwe ati kimazeho iminsi ibiri ngo ariko abapira ashaka kukivanaho cyane ngo kimwe cya rezi sinzi niba mutarabyumvise kwa iriya matchi ya Rayon na APR havugwa byinshi buri muntu wese turi kwinjira muri stade baro ibiri firi ako se bone uyu muzamu kuri iyi foto ubona ko asohotse mu modoka amenya ibintu yagiye amena ahantu hose kugeza ku izamu rye sibyo mu by'ukuri nkamwe mukina na ntago mwabonye ibintu yamenaga biriya bintu byari ibiki ko hari atari amazi twabirebye tugasanga atari amazi buriya ni nk'ibiki bamwe bavuga ko ari n'amarira y'ibikere yewe wari kurebye urebye neza singuyu se arahari singuyu arahari nyine mboneri arakubwira amazi y'ibikere amarira kubera ko mba nicaye ku muryango baparika mita nsohoka ntago mba ashaka kumenya ibyabereye inyuma kubera ko nanjye kuriya mu byumva ngo nkabibona nk'uko nabibonye ku foto ariko njyewe kuri live ntago nayibonye kuko nari nasohotse kare boneri ntago uca ku ruhande nyuma ya match bivuga ko muzamu Kadim Ndiaye yababaye cyane avuga ko wamuhereje ibintu inde Kadim Ndiaye avuga ko wamuhereje ibintu bigatuma isi yose imubona ko ari ufite ibyo bintu ari uburozi ntago yavuze ko ari boneri aya wimusamo n'abakinnyi b'abanyarwanda babimuhaye bivuga ko nawe kandi ndabizi ko mu bantu yagarutseho ubamo ko hari yakwifota asohoka muri bisi nari mari ubwo bumwamwe aramuhere muri bisi nabimuhere wowe ntago ari wowe nuko reka rwashatse kwita cyangume no wowe ndabizi ko ari wowe bavuga kwera ko ari na message nzi bamwandikiye bamwe mu bantu bamubaza ibyo kandi hari urumzi bonere ari kurangiza contract muri Rayon Sport hari hamwe mu makipe rero yamwifuje sibyo barimo bari kugirana n'ibiganiro kandi nakomeye hano mu Rwanda hari umwe mu bayobozi b'ikipe ikomeye ntari buze kuvuga amazina nzi neza ko twara nabiganiriye umuyobozi abikubazaho narabyibona abikubazaho uramuhakanira kuko yavugaga ko Kadim Ndiaye yaravuga ko ari nawe wamuhaye kari agacupa ibyo bimeze gute namuhaye agacupa yego kuko amuhaye amazi wese katavuga ko ari amazi bira umuhaye yaramubaza ariko yari kubaza ntuza icyo yari kumuha ibyo aribyo niyo mpamvu turi hano kugira ngo tunagare tumenyere ndamuha amazi ariko ndeba abakinnyi kubera ko iyo barangije gusuhuzanya hari udukona bacira imbere ya benshi kugira ngo kwishofaho gato ko n'undi bari bamaze umwanya bahagaze gato kugira basubire mu kibuga rero bari kwishyushya we ntago azi nimero nagaza amazina yabo nge nagendaga murebera nimero witondere nimero y'ingini wamubwiye 19 mubwira 21 mubwira na 27 ubwo ni Baka na Picu naruboneka ko aribo bakinyi APR bakunda gushotera kuri witonde na nizo nimero kuko ntago nari kubwira amazina ngo ayafate aryo ubu mugaride none ko bareba mu kinyi gutya amfase nimero kwibona ntibyagorana kuko abutura bibabiriho n'umuntu ashobora gufata barakifite akabanza gahinduka ubu mureba ubu muzi kumba abashotama bamubazi ku buryo
cyane abakinnyi b'umuzamu wenyutse niba agiye gufata umupira yantungura no eh uri umuzamu numenye abakinnyi bari danje mugiye guhura ubu ngubo kiretse agumye nk'inani yabibuka nko mu yindi sezo yagiye amenya abo abamugoye yagenda bibuka ako ngiye nk'ubu mu rwo kiretse umunyamahanga nazi ariko umukinnyi wese wo mu Rwanda nabonye mba muzi nzi kariteza ubuze aho yagutsindira ubuze igihe yaguterera mupira Nu se bune. Urumva ari amakuru anavuga yuko akenshi uri kuri bande touche na niyo umutoza wanera taba atarafite no kugushyira muri 18 cyangwa muri 20 bitewe nuko Julien Mete avuga igifaransa umutoza wanyu umutoza mukuru n'icyongereza ariko uyu mutoza w'abagaridiye ngo ntavuga igifaransa we Boronese avuga icyongereza n'igiswahili bikanavuga ko hari igihe unafasha mu gusemurira academy ndiye ibyo we Boronese abashaka kumubwira mu gihe Mete ari kubwira nk'abandi bantu bikaba ari byo ngo ushobora kuwaruririyeho ngo ugashyira kare agacupa n'umuri tutari twabakomvenga ikara amazi uriya mutaramu ujya kumusobanura ibyo ngibyo mu gifaransa kadimu ndiyaye ariko ngo ugatambutsa niyo message cyangwa se nibyo bintu koko muri rusange niyo mpamvu dushaka kumenya reality yabyo nge ntago ndabakomvenga rwose ntabeshye ukuntu yakiriye kare agacupa k'amazi mwibanga rikomeye cyane none amazi umuntu yakira ari proud ubundi ibi bintu bisa nkaho hagati yawe nawe bigaragara ko ari umuntu ushobora kuyemera ko byakora tubwije abanyarwanda ukuri nge rero hari ukubibona kuriya koca egera mikoro egera mikoro egera koca bazamavuga icyongereza n'igiswahili urumva kadime naga yumva icyongereza n'ubwo yumva igiswahili kandi byose ngenda biza ariko n'igifaransa ngerageza kumva no kuvuga rero iyo koca ashaka gutanga message wenda wabazamu sino kuri match no muri tease iyo ashaka kumubwira ikintu ashaka ko akora ni nge wabibwira akamuhamagara cyangwa akamamagara akambwira musobanurire nta kindi akenshi kikunda kumuza na kadime rero hariya kuri video ubibonye neza wabona ko ari ibintu ndi kumuhereza ariko ku foto bayikweretse neza cyane nanjye nyikweretse ifoto so ifite ndayifite wabibona kwa ramazi iyo foto yimpe nihe magnifique cyari kare ihe magnifique nimba yayiguhaye reka nyihereze turebe iyo foto mugane koko nimba umuntu ashaka kureba direction uri kurebamo kuko ibi bintu biravugwa cyane mu mpira wacu ko bikoreshwa kandi nabone ravuze ati hari bice bishobora kuba byakora nkuko abantu babitekereza cyangwa se bikaba byatanga umusaruro ariko bone ku buryo hari umuntu ushaka guhura n'umuntu usubikora byanya byo kuba ati umuntu amurambiriza akame igikombe utaruri capable yo kuba wakwitoza ugatsinda iyo match oyo si ibyo kubyumva gutyo gusa ngo ikipe yatwaye igikombe kanaka yifasha nta bindi nzi byatari kuri ibyo nanjye mbyumva uko wenda mbibamo hari ibyo na uko warugize kuvuga ati bonere kuri match za derby za muri riba rihari Era match mba nayikane byonyine mu kigitamba ibyo byose na ubwo abayiroze uburyo nta kintu wamwumvisha ko babizi ko ira match niyo match kuzamura cyangwa ikakumana ko nka match z'ibutare rwose ari bitego wagiye gukura mama e contre twese ntago tugize ukaza match z'ibutare e contre ukabona bonere barevanishije makaguru byarangiye nyifi tereka iyo foto tuyirebeho ko bonere ntago turibuze kumutindana nyirizina n'impamvu ari nano muri studio aravuga ati abantu ndashaka kujya nsobanura abantu neza rero ma ibyo abantu babonye banitenyeje ko bishobora kuba ari ibintu by'imiti n'amaroziti ngiye ibyo nari ndimo ko ari gusobanurira witwa Kadimu Ndiaye ama nimero mubwira ko agomba kwikomporta nk'umuntu ukinyize deribi cyane nubwo byanarangiye witwa Kadimu Ndiaye pe niyo match nabonye kinyeri hasi cyane ko Kadimu Ndiaye yakigera mu Rwanda ngo ari mu bantu yagutinyaga ngo bari bamubwiye ngo makuru yahawe mu bantu agomba gutinya umuntu wa mbere yitwa Bonere ategeka Imana erega ibyo bintu bimvugaho kubera n'ahantu mvuka uvuka hehe muri Congo gisenyi negeranye na Congo nize muri Congo gusa uri kumva ahubwo icyo kintu nyine gituma baza batinda oya ariko ne reka tuvugishe ukuri njye ubwanjye ndakuzi kuva 2013 ukeneye Airtel Rising Stars sibyo unajya harya uri mu bagiye muri Afrika y'epfo muri Nigeria uri mu bagiye muri Nigeria ndabyibuka kugera no mu isonga waje usimbura Kimenyi cyangwa mwarakinanye higeze kuzamo icyo kintu mu kimenyera na gutinya no mubana atinya babagaridenzi ko agutinya yigeze no kubimbwiraho bigenda gute ngo buri muzamu wese agutinya bavuga ati uyu muntu uramwitondere ni mutabinshi utagufasha ahubwo bigenda gute kuki icyo kintu gikunda kugarukaho cyane
Na Adolphe se wabibwiye Kadim? Eh Adolphe oya oya bivu urumva baravuga bati utwe Simon Tamare hingutse Kigali umuzamu wa mbere ibugande. Urumva ngo yavuye ibugande ari umuzamu wa mbere muri championnat. Eh kuranati. Ariko Boneri. Boneri reka nkubwire naganira n'abatongera gusa barabeshya. Umva tinyitse. Kare rero umuntu wese twajya guhura yabanza akakubwira ngo witonde. Byagenze gutenge ibyo biranamfasha nge baje bagutinya rata ibaraje bamubwira uti witondere uriya muntu umva ko abagomba gukora ibishoka byose kugira ngo adakora ahantu mbibonera se abantu bose abakoca benshi babanye na Boneri bose ukuntu nyine babifuza kongera gukorana nawe njye mbona nko kuri Masudi n'urugero nkabibona kuri Gatera Musa mpamye neza ko kimwe ibintu byanamubabaje nuko butaragiye muri Gorilla ku makuru mfite cyane urumva bikanava kuri na bamwe mu bayobozi mwana banye n'ahandi hantu urugero wakinye muri Marine nta bindi cakurenzaho sho kurangira nubundi simuze kuzasubira muri Marine bone bino uwe bino wambwira kandi umva na police imumereye ntinyitse urumva bya niriya season ingi imbere yuko itangira niriya iriya hari igihe umuzamu yakinaga nabi urumva bashyiramo kabwira gakina nabi bashyiramo bakinye mani match 25 n'imwe ndakina kandi nava kuri bench aho ari uwa kabiri kuko nibuka ko aza gakina ndabyibutse ko Boneri hari match yakinye ya kuri match 25 kutabaroze ngo kiri oya kuri ntuza kuri Lyon Sport Day niye ariko yagumaga kuri bench kare ni bo bose bya ruhanga gutsinda igitego bahise bakwima amahirwe ndabyibuka umunsi nzabona amahirwe bahise bankuramo hariya none se njyewe ubu nabo mbikoresha nkicara iyo mikino ndi mu biki bone iyi ni radio abanyarwanda bategereje kumva ukuri bivuga ko hari imwe mu mihango Kadim Diaye mugenzi wa wakoresha utemeranywa nayo niyi ubundi iyo mihango ikunda guhibisa uretse mbaze me wikavaringa bone nago mukavari reka mubaze ikibazo nsubize direct ko mubaze ibya Kadim na mbaze nyora ubaze nawe ari kwa bone ari ntagara ibyo nagara ibyo reka ubaze ibyo reka na Kadim tuzamutumire ibyiwe nge ibyanje nibyo mbaza wenda n'ibindi bimwerekeyeho byo mutumvikaho ni ibihere ibindi na Oya kwa ahubwo byo batumvikana no kumwicaza oya nta kindi nuko mubanzanye mu gusa ariko ni nawe muzamu Boneri yambwiye ko ari umuhanga Boneri niwe muntu twavuganye nka kubwira ibyo biri kose mu banyamahanga mu bazamu bose niwe yazanye uyu niwe muzamu muhanga uko abandi baba basanzwe haje kabwira Boneri arambwiye ati uyu muzamu mbonye aha ngaha nagashye abonye Tamare arambwira ati nta mukabirije ariko iminsi izababwiye cyane ni ukuri kw'Imana kubera ko nyine njye biranambabaza ukuntu nyine abantu ukuntu babanza kwemera umuntu bataramubona ugasanga uwo biyiziye abana ntabwo bashaka no kumureba na gato zooming iyo foto none sasa tuyirebe neza kuko njye ntabwo narayibonye ngo mbyiteho ahangaha uwitwa ndi kubona Kevin Kadim yari afite amazamu amazi abiri deja yamaze kuyabona eh hari wari uri kumwereka ni hari uruvuga ko uri kumwereka ari kumwereka nimero amubwira ati n'uyu ariko waba ubizi neza ko hejuru yicaye abayobozi abantu bayobozi b'igihugu kandi ubizi neza ko ibyo bintu perezida w'igihugu yabigarutseho uri umunyarwanda ugatinyuka kubikora mu bantu mu maso y'abantu ubwo waba ufite amafaranga ngahe ku iyo match yatuma ukora ibintu nka biriya ntabwo bira ntabwo wabite niyo wabikora njya numva kenshi ko abayobozi bihishije ntabwo wabikora ku karubanda abantu bose bareba ese bone wigeze urogwa muri kariyeri yawe kuva watangira gukina umupira w'amaguru ntamuntu urakuroga nawe indi ubwo indi wanduga kwe ahubwo iyo wabimenye ko bakuroze deja baba bakurangije iyo wabimenye ngo baranduka aha vola reka tunabivugire rimwe muri ekipe ya Lyon Sport biravugwa ko hari abakinnyi basa nk'abatinya bagenzi babo si ngombwa kumenshoninga amazina ariko tujye tubyumva cyane cyane nko muri Mediane ya Rayon kuko kubica ku ruhande nimba mugani bishobora kugera kuri etape abantu kuri leta abantu bashobora kuvuga ngo turarogwa ngo uko dukina muri ekipe nationale tugizana Kigali ntabwo tuzi uko bigenda namwe murabyumva nko muri ekipe nyirizina nk'abakinnyi ntabwo wabura kubyumva biba bivugwa yaba mu kibuga yaba hanze ibyo bintu ahantu hose biravugwa ahantu hose usibye no mu mupira gusa no mu kazi gasanzwe iyo umuntu ari gutera imbere
hari bamwe yasanze mu kazi hari giye bazavuga ati uri akoresha imyuka mibi niyo mpamva abona abakiriye cyangwa se uraki akoresha umwuka mibi imyuka mibi niyo mpamva ari gukina mu iminsi no kwicara kandi hari ni giye cyayo cyame forme cyageze cyo kwicara ariko nahakanye ko bibaho ko bibaho uburozi buba umuntu arugunda gapfa ibyo bintu nakuze mbizi ko bibaho Nago byabari bishya mu mpira biramutse ko bivuga ko bizuciye abakinyi b'igisenyi cyane babashinje icyo kintu nuko yako baturanye n'umupaka kandi abakongomana ari bo benshi babikoresha amaze ariko barabyemera cyane aha no nabwo byavuga kuri boyka machine shaka ko biri seri eh uko akigenda na cyakufora ubita ruvumbe muracyavugana ba ZD ni babi cyane ameze no kureba state gusa nago tukivugana aha nibyo birumvikana rero sinzi wenda urumva narakoze cyane sinzi nimba regisseur icyo ashaka kumoza abantu bakamenya wenda umucyo kuri ibi bintu nimba ari niyo image ikavaho ko ari abantu nyine bari bishyizemo boneri yarari guha witwa Kadim Ndiaye umuti wenda wari wasigaye kugira ngo ukoreshe benshi bakanabihuza na performance iri hasi witwa Kadim Ndiaye batese ntago yari yikoroze kuri match bitewe n'iby'abantu bakoresheje ariko bonera avuga ati ngiyewe nari nje kumusobanura abantu bagomba kwitondera muri match cyane ko mugani bari bamaze no kuvanamo amashozi ibure kubyo nimero buzireba neza n'ahandi wabiberekera bwo naho muri Eshforma babamariye muri abayambaye agashozi ibure gusa cyase utuntu tudusengera ikipe ya PL gikunda gukoresha nya Eshforma nizere ko ari bisobanutse bone ko ekipe nationale hari giye cyageze urumwe mu bantu bigaragara ko ufite amahirwe yo kujya muri ekipe nationale si kimwe mu bintu byo bigukoroga naho zimvuga ndumva ntanu nkuzi muri ekipe nationale nkuru yizo guhamagaraho naye bamumagaye kabiri ngira ngo ni kabiri muri preselection ariko ekipe match ya Ghana barahamagaye match ya Ghana match ikigero muri Kigali majiri yatsinze kufra muri Ghana ngira ngo indi match ya Mauritania ni Mauritius yayi Mauritius pesa save yigeze no gutsinda mu twe ngira ngo mu mahoro na nizo ngizo preselection ebyiri gusa ariko ratari ibintu bibuka batabyibagerwa nka Savio tsinze cy'umutwe nk'iyo match ugomba kugiyibukira ku gitego cya Savio cy'umutwe kubera indeshi ni nka cya kindi cya Messi cyangwa nkuko nagitsinda nanjye nyine ariko kubyinjoje byo mu kibugaho nago biriya nari kubikora gute kandi ariko kazi bamuhaye niba ari byo bari bamuhaye ari kubyikora nawe wenyine akagenda akabirangiza nkuko yari donc wari mu nshingano za Webo byo Webo yabarakariye mwese ubwo afite abo yarakariye ariko usibye ko ushano gusanga atari nabyo na muri groupe muravugana biriya bihugu barabikunda cyane njya mbyumva za West Africa bihugu bya za Senegal na Ghana na Zanzibar cyane ko binavugwa ko rwose ngo ntuza no uyu mutoza batozaga agira ibyo yemera makuru hari wade umuntu uvuye mu kibuga vuba wade eh ko abantu bafite amakuru neza rwose bavuga ko ari ibyo babirivinga ariko ibyo bo bivuga ko atari ibintu nyine by'intuza ahubwo ari ngo ni intuza aba sotoriba ni nk'imyuka cyangwa se ni nka amasengesho ariko kuri buri kose namwe mufite abantu muvugisha muri iyo banda atari ngewe nabo mwababaza kuko bibera ku karubanda iby'umupira kandi mu bakinyi nabangariba mu buri kintu wakoze umuntu umwe babiri bareba nabanga rwose bwa makuru yandi muzashaka kuri ibyo bone zabivuga cyangwa se mukazabimbaza naravuye muri leyo cyangwa uri gusoza amasezerano uri tayari kongera amasezerano cyangwa izo offre zindi zihari uri tayari kuzumva ndacyafite amasezerano ya leyo ibindi byose bizaba nyine ubwo nayarangije niba nzongera niba nzagenda byose birashoboka ariko biriya biboro by'amarozi n'iki si wabikora uri umunyarwanda kandi hari umunyamahanga wo uzasigara mu gihugu cyawe bikuvugwaho umunyamahanga yari igendeye ku munyamahanga ntiwamwoshya bikora ntabwo wamwoshya kandi agaboneri umaze kuba umupapa prime nawe ntiwayanga prime nabonye ni nyinshi nizo nzabona ni nyinshi ariko niriya ntiwari kuyanga uri kumva rero iriya ntabwo ariyo prime yari igiye kumindurira ubuzima ku buryo navuga ngo nka niyi prime nayikanira kugira dutsinde ariko ibyo bindi byose ntabwo bishoboka
Okay. Yes, sinzi wenda nimba hari ikintu wenda kwibwira abakunzi ikipe ya Rayon Sports nk'umukinyi wakinye ikipe ya Rayon Sports yakinye imbere ko tukurekura Amplis bwo nabonye babahaye ikiruhuko cy'icyumweru muzagasura mu myitozo ku munsi wo kwa mbere nimba ntibeshya. Eh tuzatangira kwa mbere. Message rero ugenera abari muri rusange birumvikana ubwo tunagana ku musozo. Message nabanje we nuko wenda batuba hafi ku gikombe cy'amahoro cyo dusigaje amahirwe yo gutwara ko biragaragara ko shampiyona aho twaba tubeshyanye tuvuze ko hari igisigaye ariko byibuze birashoboka mu gikombe cy'amahoro dukurikije n'amakipe turi kumwe nayo mu icyo gikombe cy'amahoro ariko harimo polisi haracyafite Bugesera hari ingingo zireyo cyane harimo ikipe ya Gasogi yabatsinze faze returi gitangira polisi yo twayitsinze n'anatize dufite bahamagaye ku matelefone polisi iri mu makipe rwose uravuze ati iraborohera polisi twari tumaze icyumweru tudakora baduhamagara kuri telefone wa mukino wo gushaka umwanya wa gatatu baraduhamagara kuri telefone urafata ibi nibuze uki umwanya wa gatatu uheze w'igikombe cy'amahoro duyitsinda ni bine kimwe Sezishize ari kuvuga sezishize oya pana sezi yabanzira zishize yabanzirizishize eh haba finali ya Kigali na APR abakinyi barahindutse bona oya barahindutse ariko nese ni cyari police ndagusibye ibi ngibi ngo by'intwari badutsinze kirya gikombe penalty arya kuri penalty nabwo ariko na match nzi kuva nagera muri Rayon